Madre Amina. Amin, Amina. Umuyat kanya na we, Abu Marathon. Ladies and gentlemen, these guys from Kenya, they can run from Kigali to Nairobi. Amanya Kenya. Congo. From Kenya. Congratulations to Kenya, the brothers from Kenya, who crossed the finish line in all three places. The gold medal, the silver medal, and the bronze medal all belong to Kenya. Ni kibi cyabaye abakinnyi b'ikipe y'igihugu nibwo wenda bagerageje kwitwara neza n'abatabona ko igihugu
urakoze cyane urakoze cyane abakinnyi cyo gihugu bashakiye bashakiye training bashakiye inkweto bashakiye n'imyenda yo kwirukanka gusa habutse ikibazo cy'imyenda yo kwirukanka komande twari twatanze supply yaraje idafite abantu ihagije gusanga kigeze neza tubona yirukankana bishobora kubajena kana uko bakoresha imyenda yabo ariko byose byari byakozwe isomo dukuye muri marato ni uko tubonye ko dushobora gutegura ibintu kandi bikagenda neza ukongera ngo imitegurire n'uburyo ibintu byagenze babonye ko amakosa yose yabaye muri za marato y'ubushize yose ntayabaye ibintu byatangiye neza kandi birangiye neza icyo isomo biduhaye rero ni uko niba tuzamuye urwego rwa marato imitegurire nk'uko twabikoze tugomba no gutekereza cyane imyitozo y'abakinnyi bacu cyane cyane niwo mbwira kuko twe ntabwo tubirukanye turabatoza ariko ntabwo ari twe twirukanka iyi ni challenge kuri bo iyo umuntu aje iwanyu akagusigira iwanyu nawe ugomba kugira ishema ryo kurwana agaciro kawe utaha kugira ngo ugire icyo wereka mu gihugu cyawe wenda kuza kumufasha kuri umukuru w'igihugu nari nzi ko icyo ari cyo mubanza kumbaza kuko iyo kuri uyu munsi twagize amahirwe bagize amahirwe akomeye cyane kuba abafasitirete ntabwo yanditse kagame yaje akitabira akaza muri iri rushanwa akaritangiza ndetse akarikora muri cya cyiciro cya kilometero icumi akarikora ndetse akarisoza turabifata nk'ikintu cyiza turabifata nk'ikimenyetso turabifata nk'imbaraga yaduteye turabifata nka kurajima y'urwego rwo hejuru turamushimira cyane kandi turamusezera ko tugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo dukomeze kuzamura amarushanwa.